Ndakana kariya ukagira ngo ndi ku ndege. Do icyabikoze bimeze bite? Ndacyari number uno. Bimeze bite? Banyita Kimomo, banyita Kibahana. Narababwiye ngo uduhinde tw'ubwenge, filime z'ubwenge. Ndetse ngarutse kongera kubereka ko nta mwami utanga ikamba akiriho. Hey! Hari ukuntu njya muri misiyo ngiye gutanga amahugurwa ku bandi basobanuzi n'abandi bana bashaka kumenya ibi bintu, ugasanga imbeba ifite urusaku cyangwa imbeba kuza itazi gusobanura, itarize, usibye kuvuza induru gusa. Aha ngo nsigaye ngo iki n'iki, usigaye iki se? Koze ya indirimbo z'ubwenge, filime z'ubwenge, tureba ako bise harya filime bahita ngo iki? Mumbai Saga. Bimeze biti? Mumbai usanga ari umurwa mukuru w'Ubuhinde na za New Delhi n'iki n'iki, ariko kera witwaga Bombay. Ese ibyo bintu byaturutse he kugira ngo icyitwaga Bombay uyu munsi tube tukize nka Mumbai? Munsi turi buze gusobanukirwa. Banyita Rocky. Abakinnyi ni ibyamamare. John Abraham Karimu, Imran Hashim ni icyamamare, Irisheti ni benshi sana ya Papa Cyangwe. Nanjye reka mbe ninywera ku kantu kakunge n'iki n'iki, ninywera urwunge. Dutangira ubonye New York. Iya bantu mukeneye ko inzu zanyu zisa neza mo indani kandi ibintu byihariye nyine, bya bintu bigezweho, apana bya bintu bishaje usanga mu ngo zose. Aya basi ya ni uku dutangiye filime yacu, n'abari hanze mubanguka, ni uku dutangiye batubwira ati iyi filime ishingiye ku bintu byabayeho. Wumva amagambo tugiye gutangirana, sibyo? Iyi ni ya filime usanga yarahishuriwe nyine abanyabwenge, igahishwa injiji. Iyi filime nta muntu utarize wayisobanura. Uyu mujyi wacu bawise, Abanyeporutugale ngo bawise ngo umujyi witwa ngo Bumubahiya, sibyo? Bumubahiya. Umujyi wacu Abanyeporutugale barangije bawutanga nk'impano y'ubukwe ku Bongereza, ariko uyu mujyi wacu ntago wari umutungo wa base. Mbega hari ukuntu natwe usanga abadukoronizaga baraduhererekanije ngo n'Ababirigi bari Abadage, baduhererekanya nk'aho igihugu batanga ari icya base. Ati abangaba Abaportugal, umujyi wacu wa Bomu Bahayi, niko bawise Abaportugal, baje kuwutanga ngo nk'impano y'ubukwe, bawuha abande? Abongereza. Ndavuga nti nzategereza kuko niringiye wowe. Nateruye amaboko nijoro, ndagusaba umfasha. Nta muntu wari uhari, ariko nzi ko wowe wanyumvaga. Nabwiye umutima.